Murakoze nitwa Murayijimana Joseline mvuka mu karere ka Ruhango ndi umunyeshuri mu itangazamakuru umwaka wa gatatu muri kaminuza y'u Rwanda. Impamvu munsanze aha ngaha nyine twari twaje gukoresha imodoka naje ejo ku cyumweru nje gushaka stage nyine twari twaje gukoresha imodoka ngo ibashe kungeza ahantu ngiye gushaka stage. Ndateganya gusaba stage kuri Radio Umucyo na Isango stage. Mbogamizi urebye ntago namye ngendera mu igare, narize primaire ngera mu wa gatatu niho nafashwe. Nyine ntangira kujya ngenda gake gake ariko nagenda nk'abandi bantu basanzwe. Ndiga ngeze mu wa kane nyine ntangira gucika intege. Mu rugo banjyana kwiga igatagara. Igatagara ndahava ndahiga nyine mbana n'abandi bafite ubumuga nkanjye ndiyakira bisanzwe nyine ubundi iyo ufite ubumuga ntiwiyakire n'ibindi byose ntabwo wabibasha nyine nanjye mbona abandi bagenzi banjye mbasha kwiyakira ndiga Gatagara y'i Nyanza ndahava njya kwiga i Rwamagana ngeze i Rwamagana mu wa gatanu secondaire niho intege zatangiye gushira nyine bampigari kuko narivuje nyine bakajya bankorera kine biranga indwara nyine barayibuze bigera igihe nyine babona ko ningomeza kugenda bisanzwe nyine wenda nazagira n'ikindi kibazo mu buzima kubera naratambukaga nyine intege zacika nkagwa bigera igihe nyine icyo gihe mu wa gatanu secondaire bampigare kugeza iki gihe ngeze mu wa gatatu kaminuza ndacyakoresha igare. Njye nkifatwa najyaga ku ishuri mu gitondo kuko nigaga mu gitondo na nimugoroba wenda nka rimwe mu cyumweru najya ku ishuri mu gutaha nagera mu nzira kugenda bikananira nkababara mu matako nyine nkahagarara nkicara aho nkategereza mu rugo igihe baza kumfatira nyine bigenda biza gutyo gake gake ngenda nzamura udutsinsino ngendesha amano udutsinsino tudakora hasi ngiye mu myaka itanu iri imbere nyine ubundi umuntu wese yiga afite icyo ashaka kugeraho nanjye we nshaka kuba umunyamakuru runaka utandukanye kuba ngendera mu igare ntibivuga ko ntaba umuntu ukomeye ndifuza kuba intangarugero mu bantu bafite ubumuga nyine nkababera urugero nkaba umunyamakuru nkabasha gukora ibintu bitandukanye n'undi uri inyuma yanjye nyine akabona ko ibyo atekereza wenda ko atabasha mugenzi we yabigezeho wenda nawe bikamuha urugero rwiza rw'uko yabikora. Njyewe ngiye gusaba stage kuri Radio Umucyo na Isango. Impamvu nahisemo gusaba stage aho ngaho ni uko ariho habasha kumfasha kuko ahandi hose nagiye mbaza nasanze nyine hari inzira mbi zitajyanye n'abafite ubumuga ariko aho niho numvise nyine habasha kumfasha. Nitwa Mukarugira Bonifride Joseline inshuti y'umuryango akaba n'umwana wacu twamubyaye muri batisimu. Naje kumufasha muri uyu munsi wo gusaba stage. Twateganya ko nibicamo dutaha ariko n'ubundi turataha tugategereza bakazaduhamagara tukazagaruka igihe stage yamara cyose twaba turi kumwe nkamufasha kumugeza aho azajya ayikorera ndumva nta bindi. Ndi mu
isoko rya Nyarugenge kubera impamvu yo kuza gusaba stage. Naje gusaba stage kuri Radio Umucyo na Isango Star. Ariko nyine namwe murumva gusaba ahantu nubwa mbere uhagiye ntuza abantu baho nyine nawe akantu kubwoba ntikabura nyine icyizere cyo wenda icyizere ndagifite ariko nubwoba burahari ko nshobora kuyibona cyangwa sinanayibona ariko ikintu nizeye cyane nuko numva bazayima ariko nago wadepoza ako kanya ngo bahite bagusubiza nyine urabona n'izi mpapuro mfite ibimwe n'ibyo ku mucyo ibindi n'ibyo kwisanga ariko ntabwo mfite ubwoba ko nzayibura stage. Nyine nkuko mumbona nari naje mu gitondo nje gushaka internship naje naturutse mu rugo saa mbiri ngiye gushaka internship ariko imodoka yari ifite ikibazo tujya kuyikoresha nyuma yo kuyikoresha tujya kuri ku isango ngeze ku isango nsanga nyine kuri reception abantu bahari ariko aho nari mpagaze hari abandi bari bitegeye aho narebaga barandembuza ndagenda njyayo mbabwira nyine ko nje gusaba internship bambaza nyine internship ibyo nshaka gukoramo ndababwira umugabo nyine umugabo warundembuje nyine ubona ntazi ukuntu bimeze arangije ahamagara undi mutipe nyine undi mugabo ukora muri editing nyine kuko ariyo narinje gusabamo stage amuhamagaye uwo mugabo nyine aravuga ngo mumumpe ngiye tujye dukorana nta kibazo wenda yahamenyera n'ibindi nyine nubwo wenda boss wabo atarahari njye ndumva icyizere nyifite kubwo uwo mugabo nyine aramfasha arangije afata recommendation yanjye nari nazanye ayishyira umuntu wari uri hirya kuri nuze yateraho kashi arayinsubiza asigarana letre yanjye yindi nazanye isaba stage ampa nimero ye arambwira ngo ibindi arabingiramo nyine yego ndishimye nyine ndi kumva icyizere cyo nkifite kubera ukuntu banyakiriye n'uburyo bambwiye niyo nari naje ubundi ndi busabe stage ahantu habiri ariko kubera nyine uburyo ahandi bambwiye n'igisubizo kiza bampaye ntago niriwe njya ha kabiri.